Anne-Marie Niyomwiza, nanjye nishimiye kubana namwe hano muri iki kiganiro. Hanyuma rero tunihuta kugira ngo ducunguze uburyo umwete, dore ko umwanya wo mbona usa n'urimo kugenda uturya isyataburenge. Nagira ngo mbabaze ikibazo kibanza. Imyaka 30 irashize u Rwanda rubohowe, ariko kandi uri umwe mu barebaga igihugu icyo gihe, yaba mbere y'uko kibohorwa, yaba n'igihe kibohorewe, ariko kandi ukaba ari no mu bafite inshingano zo kubaka iki gihugu. Nagira ngo udufashe, uduhe ishusho, kuko hano hari abantu batari bahari icyo gihe, ari ukubera amateka cyangwa se kubera ko n'imyaka yabo batari bakavutse. Dufashe dusubire inyuma kiriya gihe, ariko duhere hino gato igihugu kibohowe. Kuva uriya munsi usubize amaso inyuma, natwe tujyaneyo, uduhe ishusho y'uko igihugu cyari kimeze, noneho uze kudufasha kutwereka uko cyagiye gikura kugeza uko tukibona uno munsi. Umwanya ni uwanyu, Mzee Tito. Mike irafunze. Mike ugizwe, niba uhari wafungura Mike, hanyuma noneho tukaganiriza. Tito, muratwumva? Yari ifungutse, mwongere mukanda, mwari mukanze mbere ko mukanya nari mbonye mikoro yanjye ifunguye. Muranyumva? Okay. Yego, turabumva neza cyane. Muranyumva? Turabumva, ni karibu. Turimo kubumva Mzee, turimo kubumva, sinzi na mutwumva. Nahoze nkoresha ekuteri mbikuyemo, rero mbura nuko mbishyiraho, sinzi niba munyumva ubu ngubu. Ubu turakumva. Mumbajije ikibazo. Wafungura mike tukumva niba Mzee akumva. Ego, twari tubahaye ikaze mu kiganiro, hanyuma turanabakira, ariko tunababaza ikibazo, sinzi namwe abashije kucyumva. Mwambazaga ngo kuva imyaka 30 ibaye, mbese wa munsi igihe nyiragwena mwambazaga ku itariki ya 4, ibintu byari bimeze bite, byakuze bite kugeza uyu munsi, nyirango ko nawe nabirebaga niki kugeza uyu munsi. Icyo kibazo mwambajije ni icyo ngicyo rwose. Bo, reka wena ntarajya mu byinshi, mbuge ese byari bimeze bite ku itariki ya 4, bambe ya itariki tuvuga yuko kubohora jenoside yahagaze, nubwo itari yakomeje gukorwa n'ahandi ariko yahagaze. Bari muri Kigali, abantu bari baramenyereye kubona imirambo y'abantu hirya no hino, kubona abantu bakomeretse, kubona impfubyi z'abana, zimwe zarakomeretse, izindi ziraho zidafite kirera, ariko abantu baragerageje, abakada bacu baragerageje kubatwara hirya no hino, kubona abakecuru b'abapfakazi n'abapfakazi batari abakecuru, batoya batoya b'imyaka ndetse nta 18 20, abagabo bapfushije abantu babo, abagabo babo babishe muri jenoside. Twari tumaze icyo gihe nyine tubona ibintu byose byagiye bishwanyagurika, ariko kuri uwo munsi nibwo twabonye abandi bantu bameze ukundi, abantu bari bavuye muri za purafo zo bose, umubiri waravuyeho, bamwe umubiri uriho ahubwo ari amagufwa gusa, umubiri uri ku magufwa gusa, ukabwirwa n'umuntu yuko ubonye aseka, ukabona amenyo, ariko ubundi ukabona ari umuntu, ukabona mbese n'ibyo byanyibukije ijambo rye Igifaransa cyangwa mu zindi ndimi Icyongereza bita zombi. Ubwo rero icyo gihe twari tutarabona ba zombi babonetse kuri icyo gihe,
kuye kuri yo tariki abantu bose muri Kigali genocide ihagaze abantu bavuye mu abantu bavuye mu maprafo abantu bavuye aho bari bihishe ariko bamaze nk'amezi angahe batarya uri mu kuntu byari bimeze nayo n'indi ntuza umuntu yabonaga ubu rero Rwanda twabonye muri icyo gihe rwari Rwanda rutafite n'ikintu na kimwe ekonomi yose amafaranga yose bari baratwaye muri Zaire imodoka barazitwaye ibikoresho byose barabitwaye amazu amwe barayashenye yewe no kugeza aho ubona nk'intuza nk'ibikoresho by'intebe n'inzugi ukabona bitariho nabwo twagenda twibaza ariko se ibi bintu bigenda bituki bitariho ariko mu tuza kumenya nyuma yuko igituma izo ntebe z'ibiti n'inzugi z'ibiti zitakiri ku mazu tuza kumenya ko ari uko bazicanishaga guteka kuko icyo gihe nta makara yinjiraga muri Kigali nta nubwo muri Kigali wabona izindi nkwe nicyo cyatuma gusanga ari ibitabo ari imbaho ari intebe ari amadirishya ari inzugi z'ibiti baragiye bazikuraho ukumva rero ukabona n'ibizu byasamye ibindi byarashwanyaguritse ku byerekeye by'ubukungu nyine bwo mu mafaranga uko nayimvuze ariko n'ubukungu ubuhinzi uretse imyaka nk'iyi ngiyi y'ibijumba yabaga ikiri mu murima wenda n'amasaka atari yasaruwe ariko wasangaga nk'ibyayi byarapfuye byari bimaze igihe bidahingirwa amakawa yarumye akagenda agwa hasi ari ibyo kurya ntabyo ari ibyo kugurisha ntabyo ibintu byose ntabyo ubwo abaturage bo nari maze kububera ko abenshi bari bishwe izo mirambo twabonaga abandi bagiye muri za Zaire abasigaye bari hirya no hino nabo bamwe ba abakomeretse bagaragara babarisikape bifitiye ubwoba ko barahamutse kandi bafite ubwoba yuko interahamwe bari hamwe hirya no hino zanabica ariko rero nabi interahamwe nabo bari aho ngaho cyangwa batishe wenda atari n'interahamwe ariko batishe bisanga muri gice cyo mu Bahutu bumva ntaho bari bavuga bati nyamuneka bose turagira dute none abantu bazaza bakarebe ko ibyo abacu bakoze bakihorera tuzamera dute uretse ko nta ekonomi nta kintu cyagendaga abantu bose bari muri icyo gihugu bari bafite ubwoba icya mbere cyari cyo kugira ngo tubanze tubahumurize abari bafite ubwoba yuko wenda interahamwe zabica tubereka ko ntazo abantu babarinze duhumurize abibwira ko abantu baza wenda bakihorera tubabwira ko ntawe ugomba kwihorera ndetse babigerageje batangiye guhanwa noneho no gufa gushaka rero urumva igihugu nk'icyo abahari b'izo mpunzi bambe b'abanyarwanda bari bahari abarisikape abandi bose batari abarisikape bari hamwe bose nta bari disperse batari mu myanya yabo twagomba rero kureba uko tubafasha kugira ngo barye icya mbere kugira ngo tubone ibibatunga icya kabiri kugira ngo tubone n'imiti yo kubavura ko bose abenshi bari inkomere n'abandi bose n'indwara zabaga ziriho zose ibyo nibyo ibintu bya mbere byihutirwaga ariko ubwo tutavuze ko hari n'urugamba rwakomeza gukomeza kuko icyo gihe abaturwanyaga bari bakiri aho ngaho interahamwe zari zikiri hirya no hino n'abasirikare bari hirya no hino bakomeza kongera kurwana urumva rero igihugu cyari icyo wakwita kawo rwose nta kigenda ibyo rero niko icya mbere cyabaye
muri ibyo byo gushaka kubesha abantu nibyo navugaga gushaka ibyo kurya n'ibindi kugira ngo babibone gushaka n'imiti no gushaka abaganga hirya no hino nabo twohereza hirya no hino byo byarihutirwaga no gushyira abo bana muri aho bagomba kuba bari n'abasaza kubashyira hirya ukabashakira sekirite umutekano ikindi kihutirwaga rero ni uku no gutanga uwo mutekano cyane cyane umutekano w'ingabo zigomba kurwana bariya batezaga ingorane kuko bashobora kugaruka bakongera bakica benshi baranabikoraga izo ni tampo yari ikiriho bakica uko bashatse uwo mutekano rero wagombaga gutangwa icyo cyari cyambere kigize ariko kuko twari dufite objective yo kuvuga ngo tugomba kubaka uburimwe bw'abanyarwanda nicyo cyambere twari kubaka ubumwe bw'abanyarwanda rero ni ukuvuga yuko ubwubakana nande ntabwo ubwubakana nabo mwari muri hamwe ntabwo ubwubakana nabo mwumvikanaga ubwubakana nabo mwarwanaga n'abandi nibwo bumwe bw'abanyarwanda nibwo bwo ubu nicyo cyatumye nk'abasirikare uwo mwanya abasirikare 1500 bari basigaye baba integra mu gisirikare bashyira mu gisirikare abafite gradi zabo bazigumana ndetse rimwe na rimwe bakabayizirenze abari bafite imirimo bakora wenda ayobora iki agira ate nabo kaba bayifite abo bose ko bari bagarutse uwo mwanya baraje bajya mu myanya babinjira mu gisirikare bagumana imirimo yabo bakoraga cyangwa se bakabaha indi imeze nkayo cyangwa irenzeho bakabaha n'amagrade yabo cyangwa imwe na rimwe kuko babenda hari uwo bashyize hejuru bakamugrade irenzeho urumva nicyo cyihutiwe cyane kugira ngo tubone uko ubumwe ntubwubaka n'abo musanganywe muba mubusanganywe mwembi ubwubaka n'abo mwari muhanganye abanyapolitike natwe uwo mwanya twahere kuduhamagara amaparti yose uretse MLND na CDL n'utundi tuparti nka PACO kuza tukicarana tugashyiraho leta imwe parti yaraje turumvikana ndetse turarinzaho duhamagara n'abanyarwanda bose ndetse n'abari muri ayo maparti yavuyeho ya MLND kuza bakaza tugafatanya noneho uwagize icyaha cya jenoside akaba ariwo bireba buriya twahamagaye ba ambasaderi bose kuko ambasaderi bose babaga bari hanze nubwo wenda yari muri iyo politiki ariko ntabwo yafashe umuhoro cyangwa ngo azahagarire abantu ati muteme mutya mugire mutya ambasaderi bose abenshi baranga kuko bumvaga bataza muri iyi leta ariko abandi baraza umwe nuwo uri aho ngaho mu Bufaransa wanahageze yari ambasaderi mu Bufaransa bamuha no kuba ministre affaires étrangères ngira ngo aje kugenda ariko atwaye amafaranga ubwo aranyumva arabizi kandi arabyuka arijyana nta n'uwamubwiye ngo agende yari atwaye aragenda ubwo rero twahamagaraga bose kugira ngo twicare twubake leta imwe tuganire uko tugomba kwikora wowe no gufata intego mbese icyambere ni iki icyambere cyari kugira ngo tubone umutekano w'abantu n'ibintu umutekano w'abantu ni ukuvuga umutekano utangwa n'abasirikare kurwanya abanzi hirya no hino ariko umutekano utangwa na gendarmerie n'abakada bacu kugira ngo hirya no hino abaye kuza batera babagirira nabi umutekano w'imbere ariko cyane cyane umutekano wo kubona abo bantu bose aho barara icyo ni kimwe icyo barya imiti yo kwivuza ndetse buhoro buhoro tugatangira no gushyiraho ibintu byose bya sosiyali nko gutangira amashuri n'ibindi nk'ibyo ngibyo urumva ibyo cyari kuzana uwo mutekano w'abantu n'ibintu
nibyo byari ibya mbere muri uwo mutekano w'abantu n'ibintu rero ni nako kureba dufite abanyar niba tugomba kubaka abanyar kubaka iki gihugu cyacu kandi tukubaka ubumwe bwacyo nuko abanyarwanda bose reske bose bagaruka mbese ko umunyarwanda atahezwa mu gihugu cye ibyo nibyo byabaye tujya i Burundi abanyarwanda bari bageze nko kuri 1700 i Burundi barabohereza baraza dukurayo ba Tanzania aho muri Zaire numva ko batashoboraga kuza kuko hari leta ya Zaire hari interahamwe leta ya interahamwe niho yari iri ira y'abatabazi yari kiriyo iyobora n'abasirikare bariyo bayobora muzi ko bimutse n'abayobozi n'imbunda zabo na za grade zabo bajya muri Zaire ba community international irabagaburira ibaha byose irabavuza ndetse amafaranga bakanayakoresha n'andi ubufaransa bwatangaga noneho bakajya muri training abazayire bakaba training urumva byagumyeho bityo ariko nguko bimeze urumva abandi koko bari baje abo muri Zaire bafitwe aba bafashe ku ngufu byari ngombwa kugira ngo tugende tubakureyo baze nabo bataye niyo byabaye kugenda kubakora muri Zaire impunzi sigataha kuko twagomba kubaka iki gihugu cyacu turi hamwe twese cyane cyane ababishaka abenshi abatabishaka nabo bakaba bafite uburenganzira bakaba bazi ko u Rwanda ari urwabo aho bashakira baza ariko bafite n'uburenganzira bwo kujya hanze bakagumayo nabyo ni ibindi ariko abo bashakira amarembo twarakinguye icyo gihe n'ubu aracyakinguye abanyarwanda rero twagomba tuzana n'impunzi za kera ziraza zije zijya mu bintu byazo zifashwa kubakwa noneho icya mbere cyari cyo kugira ngo ubwo turimo dushaka imiti hirya no hino twe gukomeza gushaka ibyo kurya hirya no hino reka dutume zihinga zikigaburira ahubwo icyangombwa akaba ari ugushaka ibyo kwa imbuto gushaka fertilizers ni ifumbire kugira ngo beze bihaze ndetse mu gihe gitaha babanze kwihaza mu gihe gikurikiyeho akageraho bazahingira isoko ibyo nibyo byari imbere ariko muri icyo gihe cyose twubaka ubumwe bwacu bw'abanyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda nta bundi ni ukuvuga ngo igikorwa cyose ubumwe bw'abanyarwanda ugomba kugaragarira mu byo dukora ukagaragarira mu biganiro tugira ndetse hakabaho no kuza kureba ko bigenda bikorwa wenda n'inzego zibishinzwe nazo zigenda zibikora kugenda zirebwa ariko inzego zose zagomba kubikora ubumwe bw'abanyarwanda icyo gihe navugaga ba impunzi zatashye twatacyuye n'impunzi za kera zo muri 59 buriya turi igihugu cyonyine cyo ku isi
cyacyuye impunzi zazo aho komisiyo yari itadufasha ahubwo ibirwanya ibirwanya mwatera intambwe kubakanga ko mubashaka ngo mubazane tukabazana ari impunzi za kera bagira bakanga ko bajya hirya no hino ngo bajye kwirwanaho bagashaka koze bajya mu makambu nibyo byagiye biba izo ndwano kugeza aho zigenda zirangira ko tubageza aho bagomba kujya kubafasha gutura kubafasha kubona ibyangombwa hanyuma no kubafasha kugira ngo ibyo babone uko batangira guhinga ubwabo ndetse bituma muri icyo gihe n'ahantu hajyaga haba inzara nka za gikongoro inzara irashira uko twagendaga dutera intambwe twubaka ubumwe bw'abanyarwanda twubaka n'ibyo byangombwa kugira ngo bibesheho abanyarwanda ni nako twatekerezaga uko igihugu cyatangira kigakora n'ibindi bihugu gutangira amashuri kwigisha abana ndetse byo nuko ari ugutangira mbere wenda mbivuze nko kwigisha abana twa ubwo objectif yacu yo kugira ngo abana bazageraho tugirana universal education aho buri mwana w'umunyarwanda wese azagomba kwiga ariko ibyo byaje kuko twubatse amashuri menshi ari henshi akwiriye abana ibyo ni ibintu byagiye byibakavuga ariko byari muri objectif yacu nkuko tuvuga kugira ngo tubegereze n'ubuzima bwiza urumva bitangira nyine nta za dispensary za nkeya ariko tukaba tuzi ko tweminga cyangwa intego yacu ari kugira ngo tugere aho tugira universal health twabigezeho universal health igihe twashyiragaho ndetse kumanura guhera hejuru kumanura ukari ugera kuri centre de santé uva kuri centre de santé ukajya kuri poste de santé usanga ziri mu tugari poste de santé centre de santé ku mirenge hôpitali za région kuri za district cyangwa imwe ebyiri eshatu n'izindi kuko giye bizamura ariko ibyo byose byari kugira ngo tugere kuri universal education bambe universal yari ibyo twagiye tugeraho muri iyo nzibacyuho yose tugira ngo abantu bajye hamwe kuko inzibacyuho twayimazemo guhera muri 1994 kugeza mu 2003 ariko yagiye igiriyemo ibice bibiri ubwo twatangiye kubaka ekonomi yacu noneho twubaka ekonomi buhoro buhoro iyo y'ubuhinzi ariko n'ibindi twinjiza ubucuruzi buriya nk'abantu bavuye hanze uwo mwanya buriya byatumye muri iyo minsi yo muri 1994-1995 ibintu biboneka kuko wabonaga abantu bavuye hanze babizana bazaho babikura ku buryo tutagize ingorane yo kubona ibintu kugira ngo tugire penuri
kubera ko abaje bari hanze banyamuryango bacu bagiye bazana ibintu bakabikura Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi na Congo. Congo ariko byazaga gice kuko icyo gihe byari bimeze nabi, ariko bikaboneka. Ntitwigeze tugira ibiduhagarika icyo gihe. Rero muri iyo nziba cyuho wenda kugira ngo ibintu byihutishe, objectif yacu rero kugira ngo tubanze tuvure ibikomere byari biriho, dutangire kubaka ubukungu bwacu, dukomeze twubake ubumwe bwacu bw'abanyarwanda, umutekano wacu, umutekano w'abantu n'ibintu uhame ubeho, hanyuma tuzabona uko tuva mu nziba cyuho kandi dufite ibyo tugenda dukora. Ariko muri mu Rwanda n'icyenda Rwanda n'umunani nibwo twatangiye icyo muzajya mwumva inama zaberaga mu Rugwiro. Mu Rugwiro ubwo we na nimuza kumbaza kuko bisobanuye byamara umwanya munini, aho twahamagaraga abantu bose ba ngombwa bwa ba minisitire, abadepite, abaprefe, ba burugumesitiri icyo gihe bari bakiri ba burugumesitiri, abaprofeseri ba za universite, abaganga n'abandi n'abandi babaga bageze, abakuru b'amaparti ndetse n'amakuru y'amaparti ya kera ariya ya parti aprosoma ya parti parimehutu parti inari bari bahari tuganira. Noneho twicara hamwe muri 88 tugaba tuti tugira inama yabaye muri 88 kugeza muri 98 kugeza muri 99 irangira muri 99, aho twagiraga inama buri wa gatanu afternoon mu Rugwiro, uriye mu Rugwiro no kuwa gatandatu umunsi wose ku cyumweru kugeza saa sita hanyuma akagenda. Imana ni 88 na 89 baba bajya muri Ghana, ariko abantu babaza bati uruhe Rwanda twifuza, turifuza ko Rwanda rwacu rwamera rute. Muranyemerera mbace mu ijambo ariko muranakomeza. Urwo rugendo rwose murarutubwiye muvuye ku gihugu gifite, navuga ko kidafite icyo gifite kiri kawo nk'uko mwabyise, murakomeje mugiye ku bantu bafite imitima imenetse, bafite ibikomere by'imbere n'iby'inyuma, murabubaka. Ubwo twe tugeze aho mutubwira muti hatangiye ibiganiro byo mu Rugwiro, hari byinshi byagiye bibamo aho hagati, wenda tutari buze no kujyamo cyane kubera ko umwanya utari butwemerere, ariko nagira ngo turebe byasabye iki, wenda mu magambo avunaguye byasabye iki kugira ngo abantu bave kuri icyo gihugu kimeze uko, kirimo abantu bameze uko, noneho kidafite namba abantu bakora bari bubona ibiryo cyangwa rimwe ntibanabibone bikaba ari wo mushahara, uyu munsi amafaranga akaboneka abantu bagakora bagahembwa baka, byasabye iki kugira ngo tuve aho hantu hameze hatyo tugere ahantu turi uno munsi mu magambo make? Urumva byasabye icya mbere ubwitange bw'Abanyarwanda. Buriya Abanyarwanda iyo babwiye barahaguruka bakitanga gukora cyane, ariko cyane cyane gutekereza cyane, kuko urumva icyatumaga bisaba gutekereza nuko iyo mwajyaga kuganira ku kintu siko mwese mwacyumvaga kimwe, byasabaga kwihangana kugira ngo abantu ugerageze niba utekereza cyane kugira ngo iki gitekerezo niba nkizanye ko abantu bose turi hamwe tutakoranye buri gihe kugira ngo bacyumve birashaka iki. Urumva birakubaza gutekereza ugashaka ingero n'ibindi kugira ngo bacyumve mu biganire mugeraho mufata icyemezo. Ibyo byadusabaga byagusabaga byinshi gutekereza
kwihangana gutega abandi amatwi bikagira ariko bikabasaba gukora uticaye kandi udafite ibyangombwa kuko nta byangombwa bihagije twaga dufite yewe no kugeza no kubiribwa uretse wenda ko twabonaga umuceri hirya no hino wenda tukaburya cyangwa ibigori ariko nta kindi kugenda ari ukugenda n'amaguru kwifashaho n'ibyo by'ibyo byose kwitanga mbese byasabaga kwitanga gutekereza cyane kwihangana gutega abandi amatwi hanyuma mugakora ijoro n'umunsi byadusabaga byinshi kuko ibyo byose uko twabikoraga niko twabaga dufite abari inyuma babirwanya ari abo hanze babirwanyaga ukamenya ko muhaguruka mugahagarara mugashimangira mukarwana nabo mu bitekerezo ndetse no mu ngabo kuko nyuma byageze binarwana abo ab'imbere muri hamwe nabo wenda wizeraga ko bagize bamwe ugasanga atari byo wibwiraga ko wenda atari ukumva ugasanga wenda atari ukumva ari no kupipinga ari ukamenya kwihangana utumiwe ipinga bigatumuzana n'abandi kugira ngo bimwereke ko icyo yavugaga ari kitarimo ukuri ahubwo kwari ugupinga kugira ngo bimwereke wenda bimutere n'isoni agaruke inyuma urumva byasabaga imbaraga nini izita udasoma mu bitabo imbaraga mbese utabona ibitabo wajyamo ngo ujye kubisoma uti mbese abantu ibyanyuzemo ni iki kuko wabaga uzi icyo ishaka ari ubwo bumwe bw'abanyarwanda kandi ushaka gukorera hamwe ariko ukaba uzi ko muri abo ngabo muganira nabo harimo bamwe koko batabyumva ko ugomba gusobanura ko ku gihe kinini kandi bari bugire vuba kandi babyumva ko bumafatanye ariko ukaba uzi yuko harimo n'abandi atari ukubyumva bashyira nk'abo kubyumva ariko ari ukubipinga ko muri icyo gihe ko ibihe byari bimeze aho byadusaga ibintu bikomeye gukora buri gihe kwihangana ariko rero kuko nkatwe twari tumaze igihe dukorera hamwe ibintu tubiziranyeho ntibyaturushyaga muri twe ahubwo byaturushyaga kubiganira n'abandi ariko rero urumva ntabwo ari twe si twebwe ubumwe bw'abanyarwanda nubwo bubakira hamwe n'abo mubana bubakira hamwe n'abo mwarwanaga urumva nibwo bumwe bwagiraga ibyo byadusabye imbaraga nini cyane nyine mwanze mwumva muvuga nka perezida wa repubulika buriya ibyo bitekerezo uko gutekereza kugira ngo urebe kure ushake igisubizo cy'ibintu wenda bitariho ariko uzi ko wenda batari bubyakire uwo mwanya umuyobozi nk'ubu ubinyuramo akagenda abigira abari umuyobozi ukomeye ubwo tutaravuga we wenda tumuvuze we yari azi kureba kure akamenya ko organiza n'ibindi nk'ibyo ariko ibyo byonyine byo kumenya ko uzi iki ndagikora hari abari bucyumva bacyumva uwo mwanya tujyanane hari abatari butinde ku cyumba kuko tutamenyeranye gukorera hamwe hari n'abandi bari butinde ku cyumba kuko badashaka ku cyumba ugasanga ari biruhanya rero mu mutwe bikagusaba rero icyo gihe ubwihangane bukomeye toleransi buriya toleransi nini cyane ukuntu mbibasobanurira kugira ngo mubyumve keretse wabibayemo niwe ubivugane ukumva murabyumvikana murakoze cyane muti byadusabye ubwitange gukora cyane gutekereza gufatira ibyemezo hamwe kwihangana gutega abandi amatwi kubaha umwanya nabo bakumva ibyo babwira mu gihe batarabasha gusa byinshi mwarimo nabikomojeho none mpita nibaza abantu namwe ko mutari mworohewe hari aho mwari muturutse hari ubuzima
hari akababaro abamwe basanze aba batagihari, hari ibibazo by'ubuzima bwa buri munsi, hari imibereho yari igoye, hari ugushakira igihugu bisubizo. Ibyo bintu byose mwabihuzaga mute? Izo mbaraga mwebwe mwazikuraga he? Kuko n'abakiri bato hano cyangwa natwe twese ni isomo numva nifuza kwiga no mugoroba. Izo mbaraga z'ibyo byose ko mwana mutubwiye muti si ibintu basoma mu bitabo, mwabikuraga he? Byabonekaga bite? Byazongaga tubwire mbese muri make nka nyambere ku ruhembe byabaga bimeze bite? Byabonekaga bite? Bikava he bigashyirwa mu bikorwa? Ntamwe gusa abo bose mukabategereza mukagenda gahoro kandi mwarasabwaga kwihuta cyane ngo mugere naha musa nahangiritse munatera indi ntambwe, mwazikuraga izo mbaraga? Izo ntambwe urumva cyambere twazikuye cyambere muri ideology yacu. Iyo burya wagize ideology ukayumva ukayigira iyawe ukaba politize ukumva politiki yera kwinjiyemo ubu mwaka buriya abarokore kera babitaga baka abako urafatwa bikakwinjiyemo ukabikora. Icyo ni kimwe. Ariko ikindi cya kabiri, ikindi izi mbaraga twazikuye nuko muri ubwo buzima bwacu nibyo twari dufite kuri iyo ntambara tuyirwa. Buriya twarwanya intambara n'amahanga kandi turi bake, turi abakene, ntacyo dufite, turiho nabi, tuyirwana ubwo buzima bubi twari tubumenyereye, twari tubuzi. Ubwo hari icyo twitaga gukuramo soft life, byari byaratuvuyemo. Wumva aho wajya hose, aho waba uri hose, wahamenera wagera mu byiza ukaba mu byiza, ariko wagera naho nga urumva twari tubimenyereye guhe iyo ntambara yacu niko yari imeze na mbere. Urumva twari tubimenyereye gusa wenda ibishoboka icyo twigaga muri icyo gihe, ariko twashoboye kwiga vuba uwo mwanya no kutorera kugerageza gutega amatwi abandi. Kuko urumva iyo mwari muri hamwe nk'uko babivugaga mufite ibitekerezo bimwe, mufite kumva bimwe, ibintu birihuta. Ariko iyo muri hamwe n'abandi mudafite ibitekerezo bimwe, mudafite kumva kumwe, harimo ndetse n'abashaka kubipinga, urumva ko bigushakamo nyine imbaraga nyinshi. Izo nakomeje kugenda mvuga bikugira niho twabikuye. Icya mbere ni ukumva biturimo, ukumva ko icyo gihugu cyawe ibyo ari byo byose ugomba kukibohora. Ni patriotism, ni umuriro wa patriotism wari turimo, umuriro wo gukunda igihugu wari turimo. Twarawutuye muri iyo ideoloji yacu twari dufite, n'urugendo twari tumaze kugenda. Uwo muriro rero wo gukunda igihugu watugurumanaga muri twebwe, niwo watumaga ikireba igihugu cyose ugomba guhaguruka ukagikorera. Kwaba ari ukukirwanira ukakirwanira, kwaba ari ukumvikana nabo bumvikana kugira ngo icyo gihugu kibeho ukabumvira, kwaba ari ukureba abakoze icyaha ukareba hirya uti biriya kuko tumukeneye reka tubigire dutya, ukumva kuko igihugu cyawe nicyo cyari icya mbere. Uwo muriro n'uwo muriro wa patriotism wari uturimo, waragurumanaga muri twe, byaradufashaga cyane. Ubu ngerageze kubivuga uko twari tumeze, ni ukugerageza kujya mu byumve. Utarabibayemo sinzi ko ntabyumva, ariko ndagerageze kubivuga. Urakoze cyane. Hari no wakomeje gukoresha twa igihugu ideoloji yacu, ikibatsi cyatugurumanagamo cy'urwo rukundo rw'igihugu. Iyo twa ni bande? Ni RPF, ni n'abanyarwanda bari bahari icyo gihe abanyepolitike? Iyo twa irimo irasimbura abandi? Iyo twa yabanje kubifitwe na RPF mbere. Ariko buhoraho tubyire n'abandi abagiye babyumva binjiyemo na patriotism nabo bagafatwa tugafatanya. Tuza gusanga n'abanyarwanda bose bayirimo iyo twa iravuga muri twe RPF, mu bandi bose badusanze twafatanyije abafashwe n'iyo patriotism
ndetse bakagira uwo muriro twarafatanyije no kugeza n'ubu ngubu iyo gituma mvuga ngo twa murakoze cyane uti yabanje kubiri muri RPF nyuma iza no kugera no kuri bandi bose baje mu gafatanya hanyuma rero nagira ngo mutubwire kuri wowe urumva iyo RPF yari ifite ubwo bwitange watubwiye gukora cyane gutekereza ibyo byose watubwiye n'urwo rugamba mwarwanye n'ubwitange no gukunda igihugu birenze no kureba kure no gushyira hamwe kunga n'ibindi tubwire RPF kuri wowe ni iki Muzehe Tito RPF kuri je n'ubuzima bwanje simbizi kindi ubwo ku bandi sinzi kandi abandi ngo ni ndi ariko je n'ubuzima bwanje ati RPF n'ubuzima bwanje ni igisubizo kigufi ariko gikubiyemo byinshi hari ahantu rero mwigeze gukomeza muvuga muti mu byo twakoraga byose nyakubahwa perezida wa Repubulika dufite uyu munsi ari we nyakubahwa Paul Kagame ati yari afite ikintu afite cyo kureba kure wagikomojeho urimo kuvugana cyanditse ahantu none nagira ngo tumugarukeho uno munsi uyu munsi ari no mu bakandida barimo guhatanira cyangwa se gushaka kuyobora igihugu nanone hanyuma akaba ari n'umukandida watanzwe n'ishyaka n'umuryango RPF Inkotanyi ndetse akaba ari na chairman wawo uyu munsi rero tubwire uyu mukandida wa RPF wita ko RPF ari ubuzima bwawe nagira ngo umutubwireho wari umukomojeho ariko usa n'uwihuta uti yari afite icyaturusha umwihariko we wari uwuha icyo gihe ndabibabwira amagambo avunaguye nta kibazo ndabibabwira amagambo uriya areba kuri areba ni umuntu ushoboye iyo mufite ibyo abandi babona ngo ni inzozi we ashobora kubishyira muri reality wereka mbahe urugero wenda nirwo muri burwumve neza buriya turi mu rugwiro ngira ngo umuntu witwa Nsekarije mu gihe twagendaga tuganira yaje kwibaza atari ko nk'ubu ngubu rwose kwaho tugiye bagenda bamwe dari kagahugu kwisha abantu kagahugu kabi rwose twaza iryo zina ribi ryazatuvaho ryari icyo gitekerezo cyaje rero kugira bagishyiramo vision 2020 nyuma y'imyaka 20 urumva yari indoto ariko iyo ndoto bayishyira muri vision iyo vision bagenda bagira za projet za politique nyuma y'imyaka 20 aho ugiye hose aho kuvuga ngo kagahugu kwicanye bagenda bavuga ngo muri Afurika kagahugu gakora neza gafite perezida w'umuhanga twifuza kuba mudutize nyuma y'imyaka 20 niko byari bimeze urumva rero ni iyo ni rwari urugero rwo kwereka ko ntuza ko hari indoto abantu barutaga bumva bitashoboka ariko akamenya kuzishyira muri reality izo kumenya kuvuga ati nyamurika niye kadukore vision 2020 imyaka 20 ya vision yacu tuzabe tugezeho dute none abantu bakabibara bagenda bakurikiza bashyiraho za programu na za politiki kimwe rero uretse ko areba kure ashoboye indoto z'abantu kuzishyira muri reality ikindi ni umuntu uzi koorganiza buriya yorganiza neza cyane amenya kuderegetinga awazi akamenya kupadi kuzigenda ziha abashoboye n'abandi akanamenya no kubikurikirana kugira ngo arebe ko bikora kugira ngo azarebe ko ya rezilita yashakaga yagezweho ikindi ni umuntu uzi
gufata ibitekerezo by'abandi bagiye bavuga akabishya akafata akakoresha abandi bakabishyira hamwe bikavamo projet cyangwa bikavamo politique cyangwa bikavamo igikorwa kinini ku ntuzi. Bimwe byagiye bituruka mu bantu benshi akamenya ko akakoresha abantu kugira ngo babisintetize bibemo igikorwa, none icyo gikorwa akamenya kugiha abagikora kandi akamenya kubikurikirana. Nubwo atabikurikirana we wenyine akamenya gushyiraho ababibikurikiranira kugira ngo arebe uko abashyiraho. Urumva ziko akamenya rero no ku yuje akamenya ko wenda nk'ikintu wenda kiri imbere akamenya kureba ati hari ikintu kitaragaragara ariko rempa reka mpuyu ngunyu namara kucyumva azagikora kizagaragare. Nkaho nabaha urugero buriya mu ntuza nureba nk'ibi byazagacaca aho byagiye bituruka cyangwa ibyo kumva jenoside n'iki n'iki na ibi byose bya jenoside ko za resolution zagiye zibaho zo z'ibibazo bya jenoside tutangiye intambara yo guhagarika jenoside yarampamagaye arambwira ati ko iyi jenoside yatangiye kuba shaka abantu mwicare muyige impamvu yayo icyayiteye ko yagiye ikorwa impact yayo wenda tuzashake nuko dutanga solutions. Urumva ibyo urumva ko yabitangiye kubitekereza muri icyo gihe cya jenoside arabimo gukigera gutegeka kubikora ariko buriya nibyo byazanye biriya za gacaca nibyo byazanye byose ugenda ubona byagiye birangiza mu bibazo bya jenoside ko byagiye tubyitwaramo nibyo byaturutse muri yetide yagiye ikorwa kumva ku ntuzo. Urumva rero yabibonye kare akamenya no gushyiraho umuntu uri bukore nibyo ngibyo cyangwa akareba reka nkwe n'urundi rugero nyina ngo wenda ntange ingero nyinshi nitanga kuri jyewe kugira ngo ntagende navuga abandi. Buriya turi amaze kuba perezida ngira ngo bamaze gushyiraho urwego rwa auditeri generali Kaberuka wari minisitiri wa finanse yumva agashaka umuntu rwose yizeye utajya muri corruption n'ibindi kandi wayimufasha kuyimurwanya araproposinga ngo impaji perezida aravuga ati no ati hari ibindi azakora nibaza ni sibyo n'ibindi kandi niki. Nibwo rero bagezeho itegeko nshinga rije ati ni ibingibi navuga kuzakora bijya kureba iryo tegeko nshinga ibitekerezo bizaturuka mu baturage bigatangwa n'abaturage wenda ba exferi nk'uko mu rugwiro bari basabye bakabyandika neza mu mategeko. Urumva ni nk'ibyo ngibyo kwazi no gutubaranya abantu kandi akurikije igikorwa yumva ashaka gukora. Nagiye nitangaho ingero nanze gutanga abandi kugira ngo nayo ntaza kugira amakosa nkora. Nibyo rwose mvuge ngo ni ukwirata nitangiragaho gusa kugira ngo ntaza kuvuga abandi ukagira amakosa aba. Oya nibyo nta kibazo murakoze cyane. Hanyuma rero ku bantu hano hari abantu benshi badukurikiye ntabwo ndi bwiharire ijambo kugira ngo nabo tubahe umwanya abafite ibibazo abafite ibitekerezo yaba no mu bari bari kuri panel yacu bashobora kuba hari umuntu ari kuri panel ufite ikibazo yumva kigurumana akavuga ati reka nanjye nkibaze murabyemerewe umuntu wese ushaka ijambo arazamura akaganza Godfather umwanya wo kuza gutanga gukurikiranya abantu ko bari busaba ijambo cyangwa ko bari butanga ibitekerezo n'uwawe kugira ngo uze no kutumenyera uko turi buze kugenda tugana ku musozo. Ariko icyari kiriho ni uko twashakaga kumenya uko u Rwanda rwaturutse aho kure habi rukagera uyu munsi aho ruri uno munsi kandi n'urugendo rugikomeje. Atunyuriyemo gato cyane kuri Perezida Paul Kagame nk'umukandida wa RPF uno munsi aho anamusobanuye avuga bimwe mu bimugize cyangwa se bimwe mu byakomeje kumuranga areba kure arashoboye
ibyo bamwe babona nk'inzozi babibona nk'ibintu biri mu buzima bwacu buhari bwa buri munsi nka réalité agira organisation kandi akamenya no kunaderega amapouvoir akaba umuhanga mu gukora izo follow up nubwo atabyikorera yakoresheje ambati agashya akamenya gutoranya no kumenya abazabimufasha kandi buri muntu wese mu nshingano ze akamenya buri wese uruhemba arasaniraho wone turimo kuvuga uyu mugoroba ariko nabandi twagiye tugarukaho bagiye bamuvugaho hanyuma rero niba hari umuntu ufite ikibazo cyangwa igitekerezo ngo bifaza umwanya ni wawe urakoze cyane reka ngushimire by'umwihariko ariko nshimire umusaza nshimire umukambwe muzee wacu ze Tito thank you so much urakoze iyo uri kuvuga abantu ngo bashaka kureka kumva kuko imizingo uyizingura tukumva turaryohewe n'ukuri wakoze pe urakoze cyane reka mbere yuko twakira abandi bantu cyangwa ibibazo abenshi ndatekereza ko badafite ibibazo ahubwo abenshi barashaka kuvuga ku ntore izirusha intambwe reka manze nshimire ndabona minister uturangaje imbere ndabona minister wacu dushinzwe ndamubona no hasi namusuhuje thank you for joining n'ukuri ni byiza kubona ibiganiro nk'ibingi urugikorwa rwateguye mubiha agaciro mukabyitabira reka tubashimire n'ukuri mwakoze gusa reka bira binashobotse wagera gutya hano ingimbi n'abangavu bashaka kumva ijwi ry'umuyobozi wabo nubwo mufite byinshi mufite akazi kenshi muri iyi minsi ariko bigukundiye badutera akayambo bigukundiye ukatubwira gutya ngo muraho turagukunda cyane cyane kuko ubana natwe cyane n'ukuri abantu barabizi minister abana natwe aratwegera muzabirebera kuri izi platform minister n'ukuri kw'imana aragerageza ntabwo agerageza akoresha imbaraga zose so mbere yuko twakira abantu reka munyemerere ane unyakirire minister yego urakoze cyane nyakubahwa minister tubahaye ikaze ni minisitiri w'urubyiruko abenshi hano muramuzi ako kuba ari kumwe natwe uyu mugoroba urubyiruko rwateguye igikorwa nk'iki cyo kuganira tukagirirwa umugisha wo kuhaba nawe ahari ni byiza ko nawe twamuha umwanya umwanya ni uwanyu mwiriwe neza mwiriwe muraho amahoro amahoro yes murakoze ikiganiro nagikurikiye kuva gitangira kugeza uyu munota reka mbanze nshimire mu by'ukuri initiative mwafashe kugira ngo mugikore muri iki gihe turi kwamamaza umukandida wacu nshimire by'umwihariko honorable Tito buriya ni urugero rwiza abaha abandi babyeyi bakuru abakada bakuru ba RPF kugira ngo bakomeze baze kuturera baze kutwigisha kubaka uru Rwanda bisaba kumenya aho rwavuye buriya byagorana kugira ngo buri wese azafate icyemezo cyo kuba uwo ari we uzagirira akamaro kino gihugu tutazi neza urugamba ababyeyi bahuye narwo buriya muzajye mwumva neza ikintu abavuze ati twaganiriye umwaka wose tuganira buri wa gatanu nyuma ya saa sita tukongera umwaka urashira buriya nk'uko turi hano ni ikimenyetso cy'uko natwe bishoboka ko tugize ikintu tuganiraho kikananirana twakongera tukaganira ni uburyo bwiza kino gihugu niho cyavuye ibintu byinshi dufite muri iki gihugu tuyobowe na perezida wa repubulika tuyobowe na RPF byaturutse mu biganiro nagira rero mbashimire ko kuganira ni umuti mwiza wo gukemura ibibazo byose nihuse rero reka muzee Tito yavuze ko nyakubahwa chairman wacu perezida wa repubulika azi gutanga inshingano hari umuyobozi umwe waduhaye inkuru y'uko ku rugamba rwo kwibohora hari umugabo wagiraga ubwoba ubwo rero kwa ko ngira ngo ni amasaha yo gutarama hari umugabo wagiraga ubwoba ku rugamba kubera ubwoba bwinshi yagiraga ngo yumvaga umwanzi akavuga ngo hadui anakujya kandi umwanzi atarahagera agahita wakwepa akiruka agahunga ariko uko yavugaga ngo hadui anakujya koko hadui yarazaga bakarwana nawe ariko bakamushaka bakamubura kuko yabaga we yakwepye yihishe yari ubwoba hanyuma ngo inkuru iragenda igera kuri chairman baramubaza bati uyu mugabo reka mfate urugero wenda Abdalla agira ubwoba akumva umwanzi yarangiza agakwepa agahunga akabura chairman ngo arababaza ati se uwo muntu nubwo yumvaga umwanzi agakwepa
ariko nibura yumvaga umwanzi bati rwose igihe cyose yavugiye yuko yumva umwanzi umwanzi koko turamubona tukarwana nawe Chairman arababwira ati uwo muntu ntimuzongere no kumwanga ahubwo umuha inshingano yo kuzajya yumva umwanzi gusa bamuha inshingano yuko azajya sensinga umwanzi hakagenda we ubundi akabura ariko uwo mugabo yababereye nk'umuntu ugenda akamenya aho umwanzi ari agahunga kandi struggle ngyango yari inzira irangira ntacyo abaye kandi yaragiye arabura bagenzi be bagahangana n'umwanzi so rero delegation skills zo guha abantu inshingano bakazikora igihe runaka ni kimwe mu bintu abantu bose nk'uko Honorable Tito yabivuze bamuziho chairman ikindi kintu gikomeye yangurunuka amacakubiri yangurunuka guheza abantu yangurunuka kugira ikintu cyagaragara yuko abantu bamwe bironze nubwo yaba ngyango ari cooperative cyangwa ikindi kintu association nkatwe noneho dusigaye tugira za group WhatsApp group Instagram group je ne sais pas mujye mwirinda ikintu cyitwa amacakubiri kuko ikintu cyishura u Rwanda ni ukudakorana ni ukudakorera hamwe Chairman wacu akunda ko abantu nk'uko tuba twateraniye hano twese tuba twaje ntawahejwe abantu bose twababwiye ndetse bagira naho avuga ati nuwo mwaba mutumva ibintu kimwe nk'uko muzehe tutabivuze wunga ubumwe n'umuntu mwari muhanganye nuwo waba utumva umuntu nawe ibintu kimwe ufite icyo mugiye kuganira nawe muramutumira mwumvise ejo bundi ari Musanze aravuga ati naba bagerageza kuba baba ba perezida nabo mujye mubakira neza kuko berekana koko rya hame ryacu rya demokarasi nguwo chairman twamamaza ni umuntu ureba aho u Rwanda rwapfiriye akahazura ni umuntu umenya guha inshingano abantu bakatuyobora bakomeza bakatwigisha ariko ikindi gikomeye ni umuntu uteganya yuko twebwe bato tuzakomeza kurinda ubumwe bw'abanyarwanda mu gusohoza ko naringize ngo mbasuhuze reka nshimire abahanzi nshimire n'abantu content creators buriya hari ikintu kimaze iminsi kibaye hari inkuru yasohotse n'abahaters b'u Rwanda ngo guhigikira ibikorwa by'u Rwanda no kurwanya abatwanga ngo kubera ukuntu bikorwa n'abantu benshi ngo ntago byakorwa n'ikiremwa muntu ngo banza bikorwa n'imashini sinzi niba mwarabonye article yavuze ngo ibintu dushyira ku mbuga nkoranyambaga ngo bikorwa na ChatGPT ariko ni ukubera ko murebe ukuntu tungana turi kuri social media dushyigikiye Paul Kagame ngo azatubere president iyo tubikoze turi benshi baracanganyukirwa bakavuga ngo ibi bintu ariko ko bikorwa n'abantu benshi cyane ku isi aho bikorwa n'abantu aho ntabwo ari machine learning cyangwa ChatGPT banditse article bagira ngo ni ChatGPT yerekana gukunda Paul Kagame yerekana gukunda u Rwanda reka mureke dukomeze haba mu buhanzi abahanzi twakira indirimbo zirenga 200 ngiye nka ariko bwa mbere mwarakoze cyane na n'ubu muracyahanga najyango rwose dukomerezaho social media influencers content creators icyo muvuga kuri perezida wacu muvuga kuri RPF muvuga ku badepite bacu muvuga ku Rwanda dukomeze tukivuge isi yose biyibane byinshi ibisereri bamenye yuko u Rwanda rufite intare ziba hose ziba mu Rwanda ziba mu mahanga ziba kuri social media kuri Instagram TikTok maze tuzatore perezida wacu actually tuzatore 100% nkuko yabitubwiye niba 100% atari demokarasi ubwo na 15% si demokarasi ariko twebwe demokarasi yacu turayumva nayo mpamvu ngo n'ubu turi aha tuganira ndabashimiye nshobora kuba ntinze ariko ndabashimiye tujye buri gihe nitugira icyo tutumvikanaho tujye tuza tuganire kuganira nibyo byubatse runo Rwanda kandi rwose mwese ntazagira usiba nitujye no gutora tuzabigire flex tujye twereka abantu yuko twatoye murakoze ndabashimiye mugoroba mwiza rakoze cyane nyakubahwa minister nunza akantu k'iserere rwose ibyiza bikomeze bibiserere ni byiza mu mitwe ya benshi hanyuma noneho rero ariko kandi wa mugani uko batuhaye urugero se rw'abatangiriye ku busa kandi gukora cyane kwitanga kureba kure bakabigira intego turi bande bo gusubira inyuma turi bande bo kudatera ikirenge mu cy'abatubanjirije kandi bataragiteye nabi ubwo rero Godfather umwanya ni wawe urakoze cyane reka nshimire minister by'umwihariko thank you so much no kuri pe urakoze cyane ni n'iby'agaciro kuba turi kumwe nawe aha ariko ntabwo yidutenguha urubyiruko urarusanga pe
udusanga tutarana gushaka urugo dusanga dutera intambwe imwe ugatera 99 wakurikije ibyanditswe nuko turagushimiye reka twakire ibibazo twihuta nta muntu uza kubaza ikibazo kirenze kimwe cyangwa uza gutanga inyunganizi uza kurenza umunota umwe abantu ni benshi dukubite tubangura niba hari ikibazo mubaza ubaze ariko niba ari inyunganizi cyangwa icyo ushaka kuvuga ku mukandida wawe cyangwa kuri his excellency ufate umunota umwe reka twihute umunota umwe ndayibara murabizi ukuntu postinga ugerageze wubahirize amabwiriza yowe ikiganiro in minute ntihagire uyirenza reka dufate Chantal mudakwiko uraho ma ni mudahogora okay hobe hobe nanyo ndabahobe nanashimira honorable Tito na honorable minister mwakoze cyane ndagerageza gukoresha igihe neza godfather ariko mfite amarangamutimanye menshi n'imbara byinshi nuze kunkupa nagira ngo nongere mu kano akano gato cyane gusa muze Tito yavuze nk'umuntu wari kuri ku ruhande rwa RPF ariko nagira ngo mvuge nk'umuntu warokotse genocide uko twabibonaga mu magambo make cyane Je nari ku gihanire Remera nyuma ngira imana maze kurokoka inkotanyi za turokora tujya kuri CND birangiza ku gishushu ariko nagira ngo mvuge ngo tujya ibyumba muze Tito yadutangiye abari we dusangayo aratwakira Je nagiye afite umwana naye afite imfura yanjye ifite 2 ans y'umuhungu arandeba nahageze mu bambere cyane kubera ko twavuye ku gishushu afanse kamana ne warimo kudufasha kugenda ibyumba hari imodoka agahiyasi kari kaje gutwara abadiplomate inkotanyi zari zarokoye mbese abambasaderi bari mu gihugu ariko bava mu bindi bihugu noneho iyo modoka yagombaga kubatwara kugira ngo bace kabare bataye ikihagera Nayise ninjiramo n'umuhungu wanjye. Sinari nzi yo tugiye batubyukije hari nka saa 3 z'ijoro batubwira ngo umwese ahaguruke kandi ntagire icyo afata. Fata umuhungu wanjye mushyira mu mugongo ntazi iyo tugiye. Afanse kama yambwira ati Chantal imodoka ntabwo yinjiramo kuko niyo abadiplomati nabwira afandi gye n'umwana wanjye ntabwo nta hantu twakwigeza. Nari nanakomeretse kuguru sinzi ikintu cyari cyanyisha ariko no kugenda nyine nacumbagira. Nanga kuyivamo arahatiza ndavuga ntafande n'ukuri ntago nyivamo so rero ibyumba ntahageze mu bambere kuko abandi bose bagiyeyo n'amaguru ariko iyo operasiyo ubwayo godfather mbabarire nyivugeho gatoya ni operasiyo yari 13 mouvante hari ku kwezi hagaragara cyane hari mu mvura nyinshi y'ukwa kane inkotanyi zitagera no kuri sinibuka barengaga ntago bageze no kuri 50 hanyuma baratwambukije ibihumbi 10 by'impunzi bivuye kuri stade bivuye ku gishushu n'ahandi hantu hatandukanye twambukije ro ryose nta muntu numwe batakaje kandi twambutse duca kuri kankame hari ku gishushu urayo habona abasirikare bari bakirimo twahanyuze ku irebero hari abasirikare twahanyuze kanjepe ikirimo twahanyuze tugera ikabuye hariya kubigega ku isukari hari ikigo cy'abasirikare hejuru kuri mo Kigali na Moja ari na Burabuturo hose hari abasirikare baratwambukije nta muntu numwe inkotanyi zatakaje iyo operation yari simbizi twambutse tuvuga ngo inkotanyi zitubereye mose yambutsa ubwoko bwa Israheli bijya bimbabaza ko amasatelite yose yari acanye hejuru mu kirere yaducanye hejuru ariko kugeza uyu munsi n'abazungu bashobora no kuduhereza amashusho y'iyo operation icyo gihe twageze ibyumba icyo nashaka kuvugaho twageze hafi mu rukerera ko hari mu bunyerere bwinshi tuhagera tuhasanga muzehe Tito ahantu ku kiliziya niho yatwakiririye arambona afite umwana ambwira ati se ati genda hari ahantu hari ababikira ati genda hariya kubabikira ko umwana yari ashonje yari yanabaye desidirate ati genda hariya kubabikira ati hari abakadazi bahari ati urebe ko hari ibiryo bafite baguye twarahageze dusanga ko batetse baratugaburira twaduhereka kurya harashize umwanya anyhow ibyo rero birangiye icyo bavugaga uti inkotanyi motivation ibyo bakoze batuvana mu ngo hano Remera malgré ibyo ibigarasha bivuga nta muntu inkotanyi zevakiwe buri muntu wese
twajyanye n'interahamwe twajyanye n'abayobozi bari bakomeye muri iki gihugu bose nta n'umwe bigeze batandukanye turajyana tugirana ibyumba ndetse yemwe abari abayobozi bo uretse wenda abari barakoze ibyaha hari n'abandi banze kugendana natwe bahita bajya muri stade mu gihe cyo guhererekanya impunzi igihe cya Mille Collines abenshi bakomeje bajya mu bacengezi za Gikongo mu nterahamwe za Gikongo ariko reka nsoze ngana ku musozo icyo nari ngiye gusorezaho ni iyo motivation nkanavuga gatoya kuri vision ya Muzee Chairman vision nyuma mbibyize bigufi nyuma ya genocide nagize amahirwe yo gukora muri ministeri y'umuryango nkora hafi ya minister Inyumba niwe muntu wongeye no kumikizere cyo kubaho kuko yari umuntu umbwira ati Chantal impossible is there's nothing impossible kandi uko wareba ibyo bamaze gukora no guhagarika genocide ugasanga uko niyo yari motivation yadufashe no twahise dufatiraho ugasanga uko nothing is impossible par rapport ibyo bamaze gukora ariko nagiye kubwira ibyo byose bikirangira muze imyaka nk'ibiri itatu yahise atanga itegeko aravuga ngo impunzi hari impunzi zigiye gufungurwa zigera ku 40,000 iz'abasaza n'abarwayi ntababeshye abacitse ku icumi twese twahise turemba kumva turarembye turavuga interamwe zirafunguye tutaranashyingura n'abacu ariko muzewe yarafite vision yo kuvuga ngo aba bantu n'ubundi barimo bararya batunzwe muri gereza kandi nta bushobozi bwari buhari gereza zari ziri saturé ku buryo wasangaga amahanga atangiye kudutera amacumu ngo gereza zacu abantu babayeho nabi muzewe aravuga ati after all ariko tukamubwira ati ariko abantu b'abasaza nibo batangiye ibya muri 59 60 63 nakangahe 63 kugeza iyi saha bagicengeza amatwara y'irondakoko ariko arategeka ati 40,000 bigomba gusohoka ntabwo twabyumvise cyane muzewe ati tuyavuze kuri gacaca nacyo byabaye ikibazo gikomeye mu baresikape ariko nyuma avec le temps tugenda tubyumva nkora muri ministeri yatanze itegeko ngo abantu bose bari baje muri humanitarian birukanwe abadafite agenda abadafite gahunda abadafite budget abadafite proposal abadafite abazungu barirukanwe muri iki gihugu rero tukavuga ati baratumanuriraho ibyogajuru ariko muzewe yari yarebye kure kuko abazungu nibyo badukorera uyu munsi burya babitangiye muri iki gihe cyangwa na mbere yabo hari benshi bari bajemo nk'abaneka bari bajemo bakorera ibinyamakuru baje gutara amakuru ngo y'ukuntu FPR zihorera barabitegereza barabibura mbese byari bigoye byari biremereye byasabaga umuvisionnaire nka fund kugira ngo tugere ku byo tugezeho reka rero nizire ku matora yewe umusigaranye umunota umwe amasegonda yewe nimere nka first time voter n'ubwa mbere ntoreye mu Rwanda I'm super excited nimushaho no kubyumva ndifite emotion mukanye nari maze kubyandika kuri on my page muze kubireba kubona campaign kubona urukundo abanyarwanda bakunze chairman wacu birandenga bikanera emotion zirenze ariko ni c'est normal ariko it's overwhelming kubera ko ibyo yakoze birenze support twamuha ntabwo twabona icyo tumwitura mwakoze cyane reka mbe ngarukiye aho ngaho nange ndavugira mu rangamutima ariko turakomeza tuganire thank you so much